turi kumwe ubu nabwo nuko nsohotse ubundi nkumva hanze ko harashyushye naho ubundi nahoze nashyizemo na twa tundi duhisha amaboko kugira ngo neza neza nzagere I Kigali harya iride yararangiye nzahagere bamufuta ibantumaho rwose hari ubwo abagore baro basiramurara bigenda bite kujya mu mugore aba yagiye mu idini ngayo nguko ubwo ababizi murabitubwira murakoze cyane rero Discovery Mutesi nkuko bisanzwe mu bigano byacu bitandukanye ndagira ngo rero mbone uyu mwanya mbonere uyu mwanya wo kuvugana n'abakurikira ikiganiro by'umwihariko mama urwagasa ikinyamakuru mu rwagasabo ikiganiro ku karubanda mari mpungenge inshuti abavandimwe abantu batandukanye ndi mu kazi kandi ndahari umunsi washije wejo I Kigali niriwe ndi titire ku binyamakuru bitandukanye haba abanyamakuru haba abakorera mu bintu bitandukanye bashobora gutangaza amakuru haba kuri Twitter n'ahandi ndagira ngo mari mpungenge abantu njye ubwanjye nda amahoro amahoro yo mu isi na Imana itanga pe mbese ndashaka kubabwira uburyo meze neza nta kibazo na kimwe mfite ndi ku kazi kanjye k'ubunyamakuru ka buri munsi nitabiriye inama hanze y'igihugu cy'u Rwanda nyuma yaho nzagaruka I Kigali ku wa mbere ngira ngo abakunzi b'ikiganiro cyacu kwa rubanda bazankurikira bankurikira kuri BNB bazankurikira ku cyumweru ikindi wenda mbonereho no kubwira abantu ko nta kibazo mfitanye na leta namba kuko ntabwo ndahamagarwaho n'urwego rushinzwe kugenza icyaha RIB sindahamagarwaho na RMC urwego rw'itangazamakuru rw'igenzura kubera amakosa nakoze mu kiganiro rw'igenzura baba banyamakuru bakuru nta urambwira ko ibintu byacitse ariko ko dutuye mu isi nyine ire mu munsi ku wundi ica ibintu ica igikuba abantu baciye igikuba hari nakira amatelefone menshi narabyutse nsanga telefone message nuza amajwi ubutumwa bwanditse ibintu byinshi ntigira inama kwa kundi rero mpora ni ikintu ratiyatire ndahinje ndavuga se mwa bantu mwe bangize honorable nta harimo kanyagwa mwe none abantu bambuze ngo nikoze hepfo hariya bankubite vewe uti nce mu mugi hake nkeye niki cyabaye u Rwanda ariko ngiye kura message mbona ubutumwa bugufi bw'abantu bambwira bati Scovia twabimenye bamwe baranandika bati ubutumwa abafite telefone yawe y'umuryango nibabona ubu butumwa batubwire niba hari icyo twafasha rimwe na rimwe n'abanyamategeko bati bivugwa niko byagenze Scovia kugira ngo tumenye icyabaye tunagufashe gushaka ibimenyetso n'ibindi mbese buri umwe yaje mu rwego rwe simbabeshye wazanye ikinyoma cy'uko mfunze yatanze igisobanuro yatumye mbona igisobanuro ku buzima bwanjye yatumye menya urukundo abantu mu nkunda yatumye menya bamwe mitekereze yabo nyuma yo kwakira bambwira pole nyuma yo kumbwira bati byabaye nizere ko atari by'Imana imfashe hariho abavuga bati ibintu bibaye ntitwabyakira abandi bati wundi wakoze iki kirenze ibyo twajyaga tureba ibyo byose byari ibintu birimo kuza aho ndi ariko mbakoze se na episode ya kabiri uko byarangiye kanze nyibahe mubanze mukanda akazogera mukore hahandi hose ubu tumaze kubi abakunzi bacu kandi babigaragaza mbese abantu bigurira apana bavumbye tumaze kuba 45,000 birenga icyumweru se twuzuze 60 ye buragiye nikundira ko ubukwe isoko ibyo kurya bya bintu tuhuraho turi benshi bijye biba bishyitse ndabashimira rero ko ukomeje reka nze mbahe noneho ubucyo cyari igice kimwe kimwe n'ababyeyi bakuru banku babibonaga bagakuka umutima bo noneho nibashobora no kwandika kuri WhatsApp ariko abantu bakambwira bati nababwa ntumva ndimo ndaryisi kandi kanyirye kuko isi nyine tuyibamo tukayirya bwacya nayo ikaturye cyangwa ikarya ibyo dukunda cyangwa abo dukunda ndaje mbakubita noneho urundi ruhande rwe muri tayari nkuko nari maze kubibabwira rero hari abacitse igikuba nyine babonye ibihuha byakomeza kuvuga ngo Scovia bamufunze n'ibindi bitandukanye uyu munsi ariko noneho
nakiriye n'ikindi gice cy'abandi bantu bantangaje bantera n'ubwoba batuma numirwa haba kuri za Twitter haba mu butumwa bugufi banyandikira bagerageza kumpamagara umuntu arebye ibyo bintu ndamwe ntige nta kibazo mfite n'ibihuha byabaye akambwa ati "Skove ukabyarawe kandi urabizi ko ntakwanga mwana wa mama urabizi ko ntakwanga muvandimwe urumanye niba umuntu ashaka ku kubanza ngo wumve uburyo yakwitayeho akwita umwana wa nyina abana ba nyina ndabasuhuje ati mwana wa mama ati muvandimwe ati buriya natwe twa tuzi ibintu bibera mu Rwanda n'ikintu iki ati tubabari ruhunge ese uyu muntu bimbira yigeze ahungaho azi guhunga icyo ari cyo mwa bantu umuntu utarahunga ntagahunge guhunga sindi bubyita ubugwari kuko hahunze abantu benshi bakiza amagara wenda hari iyo badata badahunga ntabwo tuba turi hano tuvuga ibi tuvuga ariko noneho ndamubaza ntubundi umuntu tukagana nkamaza nti mbwira niba uri ibintu by'ingenzi bishobora gutuma umuntu ahunga ati gupfa gusonza ndamubaza kuki mbaye nshonje ntajya gupagasa aho kugira ngo njye guhunga ati ibyo nabyo nibyo aturumva nyine ati hari igihe guhunga ari uburyo bwiza bwagufasha kubona aho upagasiriza oh numva ngo none turufurika baguhunga kugira ngo mbone ubupagasirizo icyo nacyo mba ndacyumvise ese mwe turimo kuganira murabizi ko hari umuntu ushobora guhunga kubera ubupagasirizo gusa jye nemera ko gupagasa ni ihame twese turapagasa n'ubu ahandi ni mu rupagasirizo ariko kuki naza nje ntahunze byatwara iki wowe ugiye udahunze byatwara iki icyo cyo tukijyaho impaka babimbwiraga bumva ntabwo gifatika bati kubona i Kigali se abantu batangiye kwandika bakwita i Kigali ashaka abandi bakwise ikintazi abandi bakwise amazina yose ibinyamakuru byatangiye kwandika ko wafunzwe ati buri uzi ngo ntawabatumye ngo babe bategura imitwe y'abantu n'imitekerereze y'abantu bashyira abantu muri muduko iki kintu kigiye kuba ku buryo kugufunga bitazabagora ndamubaza se wowe kanyagwa we kabishwe wanyise mwana wa mama nanjye ntimuvandi baramfungira iki noneho kugira ngo nkireke ubwo we wakimenye kimbwire nkireke ubundi nakoze ikosa kuki utambwira ngo ndireke ukambwira utahubwo humba ati wumvisha ko Ribu yakuvuzeho sinari nigeze numva ikiganiro kiri kwa Sabe Isimbi cyakozwe na Dr. Thierry Murangira umuvugizi wa Ribu mu Rwanda nyine w'ubugenzacyaha Ribu mu Rwanda ntabwo nari nigeze mbyumva ntiyavuze ngo iki nanjye ngiramo akantu nti niwe umuntu yamvuze mu izina harahiye ureke bya bindi by'amagambo tuvuga atoyati yavuze ngo abantu bakwiza ibihuha bababuriye bwa nyuma amategeko agiye kwirwanira ntawe imana ishimwe urumva niba hari nibyo nigeze gutangaza kera ari ibihuha bakaba batuburiye uko sinzongera ntaho bwo urumva ntarokotse ubwo urumva nkihunze bwo atoya skove ugira ibintu byoroshye ati abantu batangira babona ibintu byoroshye ndagira ngo rero bavandimwe bene data mwese inshuti banyamakuru banyabwenge baturage muvuga ko mu nkunda mufana ibiganiro ndagira ngo mbabwire ko nta mpamvu n'imwe ingana na zeru yatuma mpunga igihugu ntayo pe ese ko nshimye Skovia nahunga nkajyana abana banjye wenda umuryango wanjye muri rusange famili ikagenda papa wanjye umusaza wanjye mubyara wanjye inshuti yanjye banyamakuru twakoranye ko najyaga mbaye musimu w'ubukwe nkumva umutima wanjye uraruhutse ko nasokoza guruhanika nkaberwa nkambara umushanana n'agakweto kigiye juru katari nka wa wundi numvise hariwo numvise ngo ya hafi aho agiye hose ngo agenda yambaye express ngo nubwo byari umushanana ko yitegura ibintu by'intambara kurumva haba harimo hari buzemo ibintu bya ntuza nyine byanjonoga ibyo byose nahungana nabyo ese ni ryari umuntu agera ku rwego rwo gufata icyemezo cyo guhunga abadukurikiye muze kudufasha kuduha comment umuntu yahunga byagenze bite biri ku ruhe rwego rutagira igaruriro ndagira ngo mbabwire ko ntafite impamvu n'imwe
abasanzwe bakurikira ibiganiro byacu bya